ntwari ndi mutabare berekanya rwa tariki 25 z'ukwezi kwa mbere mu 2021 muri kumwe na Hategekimana Feliciane na mugenzi wanje Chantal Mutega. Chantal Mutega wasuhuza abakunzi ba radio Ubwiyunge n'abakunzi ba CNRD FRN muri rusange n'abanyarwanda hose. Reka mbaze ngusuhuze we Felicien tu uriye muri kiganiro nkabasuhuza n'abari kuri technique badufasha iteka kugeza ikiganiro cyacu ku bakunzi bacu kubumva radio televiziyo Ubwiyunge bose n'abanyarwanda muri rusange. Turabasuhuje tugira ikiganiro cyiza. Ndagushimiye Madamu Chantal Mutega ubwitange bwawe. Ndashimira abari ku buhanga bw'ibyuma badufasha kugira ngo amajwi agende neza. Ndashimira n'abanyarwanda bose muri rusange bagerageza kutugezaho ibitekerezo byabo cyane byubaka sosiyete nyarwanda, ndetse n'abanyarwanda bafite ibibazo bitandukanye baca mu gikari bakatubwira bati bose mukomeze mukomereza aho ngaho kandi nta mvura idahita. Bose turabasuhuza kandi tubashimira tunabiranganisha nk'uko bivuga ko nta joro ridacya. Banyarwanda kazi, uyu munsi dufite ingingo zikurikira. Hari byinshi biriho cyane cyane leta y'u Rwanda, leta y'agatsiko iyobowe na FPR Inkotanyi idashobora kugeza ku banyarwanda cyane cyane mu rwego rwo kubahisha, kubera ko ari leta yubakiye ku kinyoma, yubakiye kuri technique terrorisme, idashaka ko abanyarwanda bamenya ukuri cyane cyane ku bintu bibera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ingingo nyamukuru tugiye guhendaho turavuga nko ku ntambara iri kubera hariya mu bice bya za Nyaruguru, intambara ihuza ingabo za RDF n'ingabo za FRN, ariko leta y'u Rwanda igakora ibishoboka byose ikabuza n'abaturage kugira ngo bagire icyo bavuga cyangwa bagire icyo batangaza ku ntambara iri kubera hariya. Abumva iki kiganiro bashobora kwibaza bati se kuki hari kubera intambara? Intambara ni iki? Kuki abantu bashaka intambara? Nta muntu n'umwe uhitamo intambara. Intambara ni ikintu kibi, ariko hari igihe biba ngombwa ko kugira ngo abantu bagire ahantu bahuriza, cyane cyane nka leta yanga kuva ku izima ngo ihe amaboko, iramburira amaboko abana b'u Rwanda bose bagira uburenganzira ku gihugu cyabo, hari igihe biba ngombwa ko hari umuturura kandi uwo muti uba ugomba kunywebwa n'impande zombi kugira ngo zigire aho zihurira. Iyo ngingo turashaka kubisesengura tukareba n'icyihishe inyuma, ndetse tunabwira n'abanyarwanda cyane cyane mu binyamakuru bimwe na bimwe biri gusesengura cyane cyane ku mirwano iri kubera mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane mu karere ka Nyaruguru. Hari n'indi ngingo ya kabiri turi buze kuvuga ku kibazo cy'ingabo z'u Rwanda zoherejwe mu gihugu cya Centrafrica. Dusanzwe tuzi ko leta y'u Rwanda ivuga ko yohereza ingabo mu kujya kubungabunga umutekano mu bindi bihugu, tukanareba mbere yuko bajya kubungabunga umutekano mu bindi bihugu mu gihugu cy'u Rwanda ko umutekano urahari, abaturage bafite umutekano mbere yuko bavuga ko bajya gusagurira abandi bo mu bindi bihugu. Icyo nacyo turakirebera hamwe. Noneho tunarebe n'inyungu umunyarwanda afite mu ntambara zibera mu bindi bihugu nko mu gihugu cya Centrafrica. Ingabo z'u Rwanda zoherejwe yo kujya kurwana zifasha ubutegetsi buriho
turareba inyungu igihugu kibifitemo turebe inyungu umunyarwanda bifitemo ndetse n'imiryango yabo bantu cyane cyane turabizi ko ari nabaguye kugamba turebe imiryango yabo basize inyungu bazakura muri ibyo muri iyo mitwano ibera mu gihugu cya Centrafrique tukaza no kuvuga ku kibazo cyane cyane duhora tugarukaho cy'akarengane kabera mu gihugu cy'u Rwanda nk'ubu barafunze ibintu byose bakajije umurego ngo kubera iyi COVID-19 ariko nk'uko twabivuze ubushize twongere turebe koko ku Rwanda rwo rufite ikibazo kurusha ibindi bihugu byose bituma gutuma abaturage n'ubwo u Rwanda rudafite n'ubushobozi bwo kuba rwakwita ku baturage barwo ariko rugakaza umurego ndetse ku buryo bafata n'imyanzuro idahwitse yo guhita bafunga ibintu batabanje guteguza abaturage. Madamu Chantal Mutega ndumva ari izo nkuru turi buze kuganiraho nawe iba hari icyo wongeraho twaza kugeza ko abanyarwanda ndetse no kubasaba nabo ubwabo kureba kure bagafungura amaso niwe ugikunda kuvuga uti ni mucane ku maso tukareba icyakorwa kugira ngo ibi byose biriho bishobore kuzagenda neza kandi bizagende neza mu nyungu y'umunyarwanda iba hari icyo uri bwongere twaza kongeramo noneho tukajya ku nkuru yacu nyamukuru. Urakoze Félicien, ubwo tureba niba hari indi ngingo turi bwongereho hanyuma ariko reka njyewe ntangira ndakubaza nti Félicien ko Leta y'u Rwanda igira icyayi karuci karumira kandi tukabona ibinyamakuru nka The Rwandan yandika ku mirwano iriho ibera muri iya ntara y'amajyepfo ndetse n'iy'iburengerazuba bakavuga bati hari ibitero twumvishe mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bweyeye ku itariki ya 16 n'itariki ya 10 z'uyu kwezi muri uyu mwaka hakaba n'indi mirwano nyine yabereye mu karere ka Nyaruguru ejo bundi aha mu murenge wa Ruheru wahitwa ku Kigoti ahari pozisiyo ya RDF mu kagari ka Ruyenzi. Iyo mirwano ikaba yarabaye ku itariki ya 21 urumva ko ari ejo bundi. Iyi mirwano ibi turabikeje ipantaro na The Rwandan irabyandika hari ibindi binyamakuru amahindura icyogajuru cya Nyungwe amashira kinyoma ifomo bavuga iyo mirwano kuki Kigali rucikarumira kandi babizi neza ko twigeze kumva n'umwaka ushize mu mpera z'umwaka ushize witwa ngo Perezida Kagame avuga ko hari ikibazo cy'umutekano ariko ngo agatsindagira ko iki kibazo kiba mu Burundi ntatinyuke kuvuga ko hari iyo mirwano irimo ibera muri kariya gace ko ka Nyungwe kubera iki kuri wowe ubona bihahisha iki wagiye icyo ubivugaho. Ndamushimiye Madamu Chantal Mutega nk'uko ubivuga nanjye narabikurikiye ibyo binyamakuru nk'uko birondoye byose ibyagerageje kuvuga ku kibazo kiri mu karere ku mirwano ihuza ingabo za RDF n'ingabo za FNL. Impamvu Leta y'u Rwanda idashaka kubivuga cyangwa ngo bigezeho ku Banyarwanda ni leta y'agatsiko kayobowe na FPR Inkotanyi, leta yiyimitse, leta yishyizeho itaratowe na rubanda noneho mu kumara kujya hariya yakoresheje imbaraga z'umurengera zo gukandamiza abaturage kubatera ubwoba n'ibindi byose bashaka rero gukomeza guhisha kimwe cyose kugira ngo abanyarwanda batabona ko hari abandi bantu bashobora kubagambuza cyangwa bashobora kubakura ku izima kugira ngo nyine bumve ko bazakomeza gutegeka ubuziraherezo kandi biturutse ku iterabwoba. Ikintu gishoboka icyo ari cyo cyose ni uko abantu bagombye kwicara bakavuga bati inzira y'ibiganiro nicyo kintu cya mbere. Natwe ubwacu muri CNLD FRN ntabwo twifuza ko intambara yagombye kubaho mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko intambara irasenya ntabwo yubaka. Mwitegereze Leta y'u Rwanda niyo yakomeje guhungeta abanyarwanda haba ari imbere mu gihugu ndetse n'abanyarwanda bari hanze. Mu mwaka washize mwibuke ko impunzi z'abanyarwanda zari ziri hariya muri Congo cyane cyane nk'iriya za ntuza za Karehe n'ahandi imirwano yahabaye ndetse na Leta y'u Rwanda ntitinye kwidoga nubwo aribo babikoraga ariko bashimiraga ingabo za Congo ngo ziri guhumbahumba abana b'abanyarwanda b'impunzi mu gihugu cya Congo ndetse n'abanyarwanda bari hirya no hino muri kiriya gihugu. Ubwo rero abasore n'inkumi baravuze bati n'ubundi hari ijambo Perezida Paul Kagame yigeze kwivugira avuga ati burya umuntu yakwirukankanye akakugeza ku rukuta nta handi hantu wirukira ushobora guhungira ubongera ukamugarukana
ndetse mukaba mwashobora kuba mwahura mukagobirana mukagwa biswe uyu munsi rero nicyo kintu kigezweho ahubwo kavuga uti kuki leta y'u Rwanda itera uranguza ibwira abanyarwanda barabigisha babujije abanyarwanda kuvuga ibintu bibera hariya kuvuga ibintu biri mu Rwanda ariko nubundi abanyarwanda baragenda bakongorera kubera byatera ubwoba nyine twavuga gahuru bakavuga iby'intambara iri hariya ndashimira rero nk'ikinyamakuru amashyira kinyoma kigerageza gutara inkuru nyayo kikayitangariza abanyarwanda ndetse no kubwira abanyarwanda uburyo bagombye kwifata kubera intambara iri kubera muri biriya bice bitandukanye nkuko wabivuze madamu Chantal Mutega turashimira icyogajuru cya Nyungwe nacyo kigerageza gutara inkuru mu gace giherereyemo kikayitangariza abanyarwanda tugashimira nk'ikinye iri nyamakuru ibitandukanye bigerageza kwandika inkuru n'ikinyamakuru The Rwandan ikinyamakuru amahindura nabo twagiye dukuramo inkuru igerekeranye n'imirwano iba hariya natwe ubwacu kuri radio ubwiyunge turateganya ko tugomba kwegera abaturage bari hariya baherereye muri kareya gace bakadushakira amakuru nyayo y'imirwano irimo kubera hariya n'uburyo abaturage bifashe n'uburyo abaturage bahumeka tukazagerageza kubigeza ku banyarwanda uyu munsi rero iyo twitegereje tukabona leta y'agatsiko ya FPR Inkotanyi igerageza guhisha abanyarwanda ibintu bibera muri kiriya gihugu cy'u Rwanda ni ukubera ko n'ubundi batangiye babwira abanyarwanda ngo nta muntu wagera ku butaka bw'u Rwanda ngo ahamare isaha kiriho ngo nta muntu ushobora kuba yagira ikintu ahindura nk'uko Paul Kagame yabyivugiye ngo byanyuze mu yihendira y'amatora se y'intambara se ya demokarasi se ukumva ko wagira ngo afite icyizere ko yakumiye ibintu byose nta kintu na kimwe gishobora gushoboka ari gutanga uko abantu bagomba kubaho uko bagomba guhumeka uko bagomba kuryama uko bagomba kurya uko bagomba guhinga ibyo bintu byose nibyo FPR yibwiraga ko ari byo yashyize imbere ariko uyu munsi hari ikindi kintu gishoboka nkarangiza rero madamu Chantal Mutega mvuga nti abasore n'inkumi biyemeje bakavuga bati twarakumiwe ku gihugu cyacu twabujijwe uburenganzira ku gihugu cyacu igihe kirageze ko twereka aba bagabo cyangwa abumva ko igihugu bakigize akarima kabo ko bagomba gutuza tugaturana noneho twese tugashakira hamwe uburyo igihugu cyacu cyayoborwa kikayoborwa neza mu nyungu y'umunyarwanda mu nyungu y'abanyarwanda akaba arizo nshingano abasore n'inkumi bo muri FNL biyemeje ariko nkongera mbwira leta y'agatsiko bashatse babwiza abanyarwanda ukuri ntabwo ushobora gutwika inzu ngo uzahishe umwotsi ubuziraherezo madamu Chantal Mutega ndumva aricyo nabivuga urakoze Felicien rwose bari abantu kaya gatsiko sinzi icyo gashaka kugeraho nako karashaka guhungabanya abanyarwanda nkuko katangiye ikazahumeka nta zindi nzira gafite zo kunyuramo niko katangiye niko kazarinda kavaho tugakuraho kuko ntabwo ikiri kure nubwo bashaka kugerageza gucamo abantu bice baburambira bavanga bati Felicien yaba niwe wagambaniye uyu niyo wicisha uyu n'uyu ese Felicien wayise ibitumiraho babonye babuze ko bahungabanyisha abantu none batangiye gushaka kugira ngo badusopanye ariko baribeshya kuko muri CNR de FLN duhagaze guma turafatanije turi kumwe dufite urugamba rumwe baribeshya rero ntacyo bazageraho ariko igihe cyo kutubwiraho wowe hari icyo byakungabanijeho wagira icyo bitubwiraho Felicien ndagushimiye madamu Chantal Mutega nk'iyo nkuru narayibonye ndayisoma neza ndayikurikira neza insohotse mu kinyamakuru Rwanda Tribune Rwanda Tribune cyangwa igihe cyangwa rushyashya ikintu bakora ni propaganda yo kuyobya abanyarwanda kubera ko abanyarwanda babapfunyikiye amazi bagomba gukoresha imbaraga zidasanzwe bagakoresha igishoboka cyose kugira ngo bakomeze kuyobya abanyarwanda iyo umuntu rero afashe umwanya wo gufata inkuru bwiriya agenda akayikubita hariya abari rwa rwego nyine rwo kugira ngo bayishe abanyarwanda ibiriho cyangwa bayishe abanyarwanda ibyo abantu bifuza kandi bifuriza igihugu erega nakaragatsiko n'iyi mizindaro yako mu bantu bakeneye ubufasha bwo kugira ngo babohoke nabo barimo kuko nabo ubwabo baraboshye bataboshye ntago bakora nk'ibyo bakora impamvu babikora ubundi ni nayo mpamvu mubona demokarasi ikunda kubura cyane cyane nko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hari n'ahandi hatari demokarasi ariko njyewe ndavuga nko ku gihugu cyacu cy'u Rwanda ni nacyo mvugira nk'igihugu cyanjye mvukamo
aba yoboye igihugu uyu munsi FPR inkotanyi bafashe ubutegetsi bakoresheje intwaro bafata ubutegetsi mu mivu ya marasi itagira ukuntu ingana bagizemo uruhare noneho kubera ko bakandamije abanyarwanda ntibemerera abanyarwanda ko bavuga icyo batekereza bagomba gukoresha kimwe gishoboka icyo ari cyo cyose mu guharabika mu gusopanya mu guteranya abantu kugira ngo abantu basubiranemo noneho barebe ko byabafasha gutera intambwe cyangwa ko bwacya kabiri kuri bo rero ibi bavuze banyanditseho muri Rwanda Tribune biranatangaje kumva ko Rwanda Tribune ishobora kuza ivugira CNLD FN muzi n'ibintu bagenda batwandikaho bagenda batuvugaho ndetse n'abagenzi bagiye dufatanyije ibyo rero nta mwezi hari ni sisteme yo kuyobya abanyarwanda karangiza mvuga nti icyemezo nafashe inzira niyemeje yo kurwanya ikibi gukuraho ikibi kigasimbuzwa icyiza ibyo bakora byose ntago bizigera binci intege na gatoya ntago bizigera bituma ntezuka ku nshingano niyemeje ikintu cyasabwa ni ikintu FPR inkotanyi na Perezida Paul Kagame cyangwa n'abamwungirije bavuga bati igihe kirageze ko dutega amatwi abanyarwanda twumva icyifuzo cyabo tukumva icyo bifuriza igihugu tukumva icyo bifuriza abanyarwanda noneho bikazadufasha kugira ngo tuzashobore kugera ku nshingano twiyemeje ntabwo tuzigera duhagarara rero ariko nko muri ziriya nkuru ibyo bagiye bavuga ngo Felicien yabaye muri Zambia yabaye ahananga biriya ni ukuyobya abanyarwanda no kubabeshya no kuyobya uburari kugira ngo tudakora ibyo twiyemeje gukora cyane cyane gukangurira abanyarwanda ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo kandi ubakandamiza ubashyiraho igitugu ubangura ibyabo ubasenyera ntabwo ari buzabaho uburenganzira kugira ngo birenganure banyarwanda rero banyarwanda kazi njyewe niho mpagaze ntabwo nzatezuka n'abo dufatanyije mujye mwongera murebe kure murebe ko Rwanda Tribune cyangwa n'umunyarwanda uzumva iki kiganiro areba izo mpuhwe bafitiye abanyarwanda baharanira uburenganzira bwabo nyamara iyo jenerali Mubaraka Muganga avuze ngo baragenda bakajya kubafumbiza amashyamba Rwanda Tribune nta kintu bivugaho iyo Kabarebe avuze ngo abo bana bari hirya no hino ngo nibo biga bagasinda ngo bagomba gushaka imbunda iremereye kurusha izindi ngo akaba ariyo bavamarisha Rwanda Tribune cyangwa Rushyashya nta kintu bivugaho ariko iyo ari ikindi abanyarwanda bavuga bati nyamuneka mwe gusenyera abaturage nyamuneka mwe kwica abanyarwanda nyamuneka mwe gukandamiza abanyarwanda bahaguruka bakandika ibyo rero ndarangiza mvuga nti ni ukuyobya abanyarwanda namwe mubyumva abanyarwanda abanyarwandakazi ntimukajye muyobera muri abo bacurabwenge aba bacurabwenge bafite indi migambi babagamije kandi itari myiza kuri mwebwe itari na myiza ku gihugu cyanyu nuko aricyo nabivugaho madamu Chantal nuko nyine FPR we uko yaje migambi yazanye niyo kuragira abanyarwanda nta rukundo bigeze bagirira abanyarwanda ku mutwe wabo Kagame si igihe ko n'uwo yabitarukije akigendera akabasiga bonyine ariko ubukana ubugome bwabo ntabwo bugabanuka ntabwo ari Kagame gusa rero wari ubugome ahubwo n'abamukuriye n'abamukurikiye n'abamuraho gacyo kabo ni abagome gusa buziyemo ubugome bigeze bakunga umunyarwanda uwo ari wese tebera nyine abana bariho bashora muri izo ntambara reba abo bana babohereje muri Centrafrica ese muri Centrafrica baroheza abanyarwanda kujya gupfirayo kubera iki barashaka ni inyungu ki umutekano iwabo wabananiye none bajya kubungabunga umutekano w'ikindi gihugu kuki abanyarwanda bakomeje kwemera kubitwa agafuni muri ubu buryo kwemera ko abana babo abana bacu b'abanyarwanda boherezwa hirya no hino bakajya gufumbira mashyamba yo hirya no hino gufumbira ibindi bihugu ibyo ni ibiki rwose byo tuzabigenza gute twe turabizi icyo twiyemeje ariko umunyarwanda wundi utari wabibona yaba ari impumyi ariko utarabibona n'utarumva se ko hari abana bariho bacyo ngiye babwira iyo ngiye bohejwe n'u Rwanda bohereje mu nyungu z'agatsiko katohereza abana babo nta mwana wa Kagame nta mwana wa Kabarebe nta mwana w'uwo Mubarake nta mwana wa bohereza aho ngaho utega agatwi ngo bakabice banyarwanda kazi banyarwanda nimukanguke n'uwari usigaye ahaguruke aze ashyigikire Ferene kuko Ferene yo irazana ibisubizo idashaka gukuraho agatsiko nta kibabaza nko tubabaza hano muri CNLD Ferene nk'umwana wese uwo ari wese uguye ku rugamba yaba
wo kuri FRN yabo muri RDF n'abana b'abanyarwanda biradushengura dore nk'uyu musore umwe muri mu biciwe hariya muri Nyungwe witwa Iradukunda Barnabe wapfuye ejo bundi ku itariki 21 yiciwe hariya muri Nyungwe ubwo n'uwo twamenye n'abandi tutari twamenya uko bitwa kubona rwose bajya gupfa nk'uko ricara bisubiramo bararwanira iki ko bari iwabo baretse abandi bana nabo bagataha iwabo baretse abanyarwanda nabo bagataha mu Rwanda rwabo bemye FPR urashaka kugera kuki amahitamo ntayo gifite icyamukiza ni uko wamanura intwaro ugaca bugufi abantu bose bakaza mukaganira tukaganira tukishyira tukizana tukubaka igihugu cyacu twese tw'abanyarwanda Felicien wumvise abo bakire bacu bajya kwicirwa muri ayo mashyamba yo muri Centrafrica boherejwe n'agatsiko kohereza abantu ku rugamba ngo bajye gupfa Felicien bavuga wiki ndagushimiye madamu Chantal Mutega hari ikintu kibabaje twumvishe kuba mu gihe cyashize hashize imyaka myinshi ngo Leta y'u Rwanda ijya kubungabunga amahoro mu bindi bihugu ese iyo utekereje wasiga iwawe inzu irimo gushya ukajya kuzimya inzu y'abandi amahoro ntayigeze abaho mu gihugu cy'u Rwanda kuva FPR yafata ubutegetsi muri 1994 hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana bagizemo uruhare kugeza kuri uyu munsi barahungabanya abanyarwanda barabarigisa abanyarwanda bakaburirwa irengero abanyarwanda bakabashyira mu kiyaga cya Rweru abanyarwanda bakabasenyera abanyarwanda bakabangaza dufite impunzi zitagira ukuntu zingana barageza bakabeshya ngo barajya kubungabunga ngo umutekano mu bindi bihugu biriya n'urwiyerurutso no kwiyerekana nka kwa kundi uruhu rw'intama barugereka hejuru y'uruhu rw'impyisi noneho umuntu akagira ngo ibyo bintu ni ukuri ntabwo ari byo noneho rero yenda ibyo byo kubungabunga umutekano baba bakoze robindi babinyujije muri woni no mu rwego rwo gushaka indonke z'agatsiko ku giti cyako atari inyungu z'abanyarwanda cyangwa inyungu z'igihugu muri rusange nk'aba bohereje muri Centrafrica ngo bagiye gukora imirwano ndashaka kubaza munyarwandakazi mubyeyi mudamu umugabo we yahambiye akajya muri Centrafrica agasiga abana be mu rugo mu buryo bunagutunguye butunguye igihugu kubera agatsiko kafashe ibyemezo ibyemezo bya leta kakoherezayo abasirikare aba bantu bapfiriyeyo inyungu bizazanira igihugu ni iyihe inyungu bizazanira umuryango inzu mpfubyi zasigaye n'umupfakazi wasigaye ni iyihe ni inyungu z'agatsiko nkaba nababwira nti twese ibi bintu tugomba guhaguruka tukabyamagana ikintu kitagufitiye inyungu kandi gishobora kukugiraho ingaruka wagombye guhaguruka ukacyamagana ukavuga iki kintu ntabwo ari cyo kigomba guhagarara habwa baza aba basirikare ingabo z'u Rwanda mumaze imyaka 26 muri mu ntambara zidashira intambara zidafitiye inyungu igihugu intambara zidafitiye umunyarwanda inyungu ahubwo intambara zizanira kaga igihugu n'abanyarwanda muri rusange kuko abantu mugenda mukicira mu bihugu bitandukanye mukagenda namwe mukagwayo tujuru n'imivumo yongera kugaruka ku banyarwanda eske ibi bintu nibyo dukeneye cyangwa dukeneye amahoro kuva iyi myaka yose ishize abanyarwanda bari mu kaga ikintu dukeneye ni iki rero ni amahoro kandi ayo mahoro dukeneye basirikare ngabo z'u Rwanda abapolisi b'igihugu namwe mwagombye kubigiramo uruhare ntimukajye mwirengagiza ko ibyaha gatsiko kabakoresha mu gukorera yaba ari ibihugu by'amahanga yaba ari abanyarwanda muri rusange ko namwe bitazabagiraho ingaruka igihe kizagera mu bibazwe igihe muzabibazwa mufite uburenganzira bwo kuzabisobanura kandi mukabisobanura neza ntimuzitwaze ngo hari abantu bagiye babohereza kujya gukora ibi bintu mutirengagije n'ingaruka mbi bibagiraho iyo umunyarwanda w'umusirikare agiye akagwa mu gihugu runaka akagwa mu mirwano idasobanutse mwashowemo n'agatsiko n'ubundi n'imiryango yanyu barababwira bati nyamuneka ibi bintu nimubivuge muruce murumire kugira ngo inkuru itamenyekana none se umuntu ukubuza kurira wapfushije umuntu ukubuza gutaka wapfushije kandi uwo muntu aragukunda ntarukunda gufite mureke rero turebere hamwe ikintu cyatuma ubutegetsi bubi ubutegetsi bw'igisuti ubutegetsi bw'igitugu ubutegetsi bukandamiza ubutegetsi bwambura ubutegetsi
bubabaza rwanda buveho noneho mwihitiremo ubuyobozi bubereye abanyarwanda ubuyobozi bubereye igihugu cy'u Rwanda muri rusange ndetse habe n'ingabo z'igihugu zirengera rwanda ingabo z'igihugu ziharanira uburenganzira bw'igihugu cyacu muri rusange mwitegereze murebe ibihugu dutandukanye ubundi baravuga ngo siko gukundana abana iyo ubana ububanira umuryango wawe ubanira ejo hazaza uri ambasaderi w'igihugu cyawe uri ambasaderi w'abaturage bawe muri rusange none se ubiyo babahambiriza bakabohereza muri Centrafrica mufitanye ikibazo n'Ubugande ariko twagombye guhahira aribo bagombye kudutabara uwo muntu ubohereza muri Centrafrica no kuvuga ko abafitiye impuwe cyangwa afitiye impuwe igihugu abanyarwanda muri rusange ngiye kurangiza kuri iyi nkuru mbabwira nti agatsiko ka FPR Inkotanyi agatsiko ka Perezida Paul Kagame ntabwo kitaye ku munyarwanda ntabwo kitaye ku gihugu muri rusange icyo bareba ni inyungu zabo ku giti cyabo nibarusakurira mu nduru babohereza bafite izindi nyungu bagenda bajya kuramasa aho ngaho babohereje kandi izo nyungu ni zabo ku giti cyabo twebwe abanyarwanda n'igihugu muri rusange bizatugiraho ingaruka ibyo bintu rero turababwira ngo ni mu byange murebe kure mucane ku maso nk'uko abanyarwanda bakunda kubivuga murebe ejo hazaza heza h'umunyarwanda ejo hazaza heza hanyu ejo hazaza heza h'igihugu cyacu muri rusange ibyo bintu twese tugomba kubigiramo uruhare yaba n'abayobozi bayobora igihugu kuri uyu munsi ntibakajye birengagiza ngo bari mu munyenga ngo birengagize ko mbere yaho bicaye hari abandi bantu bahicaye kandi abantu bari bicaye aho ngaho ntabwo bakoze amabi nk'amabi mukorera abanyarwanda amabi mukora mu karere amabi mukorera igihugu muri rusange ejo igihe kizagira bababaze bati kuki mwabikoze kandi ntabwo muzahakana ibyo bababaza ntabwo ari ukuri ubwo mwitegure kuzabisubiza amazi ntararenga inkombe nimuve ku izima muve ku giti mujye ku muntu noneho twese turebere hamwe icyo twakora kugira ngo ubutegetsi bubi buveho noneho mwihitiremo abayobozi bagomba guhagararira igihugu muri rusange mu nyungu y'abanyarwanda ndetse no mu nyungu y'igihugu muri rusange twebwe ku bwacu nta soni n'ikimwaro bizigera biduterana mba yo kongera kugukangurira munyarwanda munyarwanda kazi yo kwanga ikibi ikibuka gisimbuza icyiza kandi icyo cyiza kikazaba mu nyungu yawe izo ni zo nshingano zacu kandi tuzabikora FPR hari ikintu igikunda gukora cyo guharabika abanyarwanda nk'uko nanjye babinkozeho cyangwa cyo gutera ubwoba gushimuta abanyarwanda bashimutse Kaliste Sankara ariko n'ubundi ibyo yakoraga ntabwo byahagaze kubera ko bamushimye bashimushe bwana Paul Rusesabagina ntabwo ibikorwa yakoraga byo kwereka abanyarwanda ko bagombye guharanira uburenganzira bwabo bizahagarara kubera ko bamushimuse ibi bintu byo gushimuta abantu n'iterabwoba ryo kugira ngo bace abantu intege be gukora ibyo bagombye gukora ariko n'ubundi nta kintu bizabungura bazanshimuta abasigaye bazakora ahubwo inama nabwira leta y'agatsiko nuko bakunamura icumu bagasubiza icumu mu rwubati noneho bagashaka abanyarwanda bakababwira bati bavandimwe n'ubundi twaragerageje dukoresheje ubugizi bwa nabi ntagira igihinduka nimuze twicare ku meza tuganire nimuze mutubwire icyifuzo cyanyu natwe tugishyire mu bikorwa twese turebere hamwe ibyateza igihugu cyacu imbere ibyagarura isura nziza hagati y'u Rwanda n'ibihugu duturanye ibyagarurira umunyarwanda icyizere yaba ari imbere mu gihugu cy'u Rwanda yaba ari mu gihugu cy'amahanga noneho umunyarwanda aho kuba uko babivuga ngo nabanzi b'igihugu buri munyarwanda azaba ambasaderi mu gihugu cyose arimo ambasaderi w'igihugu cyacu cy'u Rwanda kwerekana isura nziza y'igihugu cyacu cy'u Rwanda aho kugira ngo tuzahore mu mwijyane nk'uyuriho Madamu Chantal Mutega murabizi neza ko umunyarwanda yagiye akagwa muri Centrafrica yishwe ku bintu bidasobanutse kiba ari igihombo ku gihugu cyacu umunyarwanda yagiye yaba ari muri RDF nk'uko wabivuze yaba ari muri FLN akagwa muri Nyaruguru baguye mu mirwano kugira ngo bavuge bati nyamuneka mureke dutahe iwacu mwe kudukumira aba ari igihombo ku banyarwanda aba ari igihombo ku gihugu muri rusange nkaba rero nabwira leta y'agatsiko tega amatwi wumva abanyarwanda abanyarwanda bararambiwe abanyarwanda barambiwe kwirirwa bahunga abanyarwanda barambiwe kwirirwa bicirwa hanze n'abicirwa mu gihugu abanyarwanda barashaka amahoro kandi ayo mahoro kugira ngo abeho FPR Inkotanyi ifite ubutegetsi igomba kubigiramo uruhare kugira ngo ibyo bintu bishoboke kandi bizashoboka wabyemera utabyemera nta kintu kitagira iherezo bizashoboka abanyarwanda bazakugamburuza umunsi bakugamburuje ufite byinshi uzasobanura ariko niwemera utagombye kuruhanya hari ikintu abanyarwanda bazakugenera mukicara mukaganira kandi mwese mukagira inyungu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda
ikibi guterura kizi neza nuko utarangije inchingano yenda wagombaga gukora ahubwo ugakoresha imbaraga z'umurengera kurenganya rubanda none ukaba ufite ubwoba bw'ibyo wakoze kushobora kuzabibazwa akari icyo gituma ukomeza kugundira twe turaguha icyizere rero ko muri CNLD FRN twe twiteguye buri wese n'abakoze ibyaha hari ikintu bashobora kugenerwa cyangwa bagahanwa badahanwe bihanukiriye igihe muzaba mwemeye kuva kwizima izo nizo nshingano zacu madamu Chantal Muteto Felicien uravuga uti amazi ntararenga inkombe nibuna muri cumi ibyo urabivuga ku ruhande rwa batigeze bamena amaraso ariko iyo umuntu atekereje gato ubona bo bafite ubwoba bamenye amaraso bakoze ubugome bw'indengakamere ku buryo bumva ntawe wababarira ntabwo bashobora kubitekereza ko umuntu yabababarira kubera ko nabo ubwabo ntibibabarira ubwo rero ariyo mpamvu bavuga bati dukomeze kugeza ibyo amaherezo byacu ni ugupfa nabi reka dutware muri urwo rupfu abanyarwanda benshi ariko icyo twababwira ni uko nta bugome tuzabakorera turebwe bose hazaba inkiko hazaba gacaca zituma umuntu yiregura cyangwa afatirwa ibihano ariko bitari byo kwihanukira nk'uko wabivuze mbese ashobora no kugirirwa imbabazi babyumve rwose ariko ntabwo bibabarira niyo mpamvu ko n'abandi ntawababarira ariko ubugome bwabo ntibabuhagarike kuko nabo bafite abana abo bana barabarabiki niba bo badashobora kumva ko atababarirwa nibahagarare kugira ngo batware bamwe bica abanyarwanda kuko ntabwo bagirira neza abana babo abana babo bazaba ruvumu abana babo nabo bazabunga igihugu ubwo si nicyo babifuriza ariko turabahumuriza tubabwira tuti nimucishe make tuganire turubanemo neza mureke kwica abanyarwanda mureke kwica abana b'abanyarwanda ibi ni ibintu birakabije impfu za buri munsi kandi boherejwe kohereza abantu mu rupfu Felicien wabivuga wa mugani n'amarangamutima yarazamuka biri mu Rwanda icyo bakora ni ibintu bitenyeke n'ibintu biteye isoni mbese barashaka kurandura u Rwanda ntarutse dore ko kuvuga ari ugutaruka urebe n'ibi biriho biba hari reportage nabonaga bavuga ukuntu bashatse abaprofeseri bo kujya kwigisha mu mashuri none bakajya bafata umuntu wize université privé yiga ikigoroba bakamuha umwanya yaragize nk'amanota 58 umuntu wize université muri kaminuza ndetse warabonye bourse kubera ko yari yagize amanota atuma yajya kwiga muri université akarangiza ari umwarimu wabyigiye akaza afite amanota 78 ariko akazi kakabanwa na wa muntu wize université y'ikigoroba wari ufite amanota 58 wa muntu ndetse muri cyagiye utaragize abona ububasha ubushobozi bwo kujya kwiga muri kaminuza kubera ko nta manota yari afite atuma abona bose ariko uwo akaruza kubona akazi bikatuma rero ntekereza Nelson Mandela wigeze kuvuga ati nimushaka gukora jenoside kuyikorera igihugu ntimukeneye intwaro nimwice uburezi mu butukanagire rwose ejo hazaba cya gihugu uzakibonamo abacanshuro ushaka utegeka uko ushaka ubwo se urumva atari ko kari agatsiko kari ngo kabigira koko kwica abanyarwanda kwica urubyiruko ireme ry'uburezi bararyishe barakomeza kuryica Felicien urabibona ute urakoze madamu Chantal Mutega biranababaje birababaje cyane ni nacyo gituma dufata umwanya wo kurara amajoro tugira icyo tuvuga dufata umwanya wo kwirirwa tureba ibikorerwa abanyarwanda tukagira icyo tubikoraho cyangwa icyo tubivugaho iyi leta nk'uko bivuga mwitegereze mu buyobozi bw'u Rwanda FPR ijya gutera muri 90 yavugaga ko hari abanyarwanda bahejwe ikavuga ko mu nzego z'ubuyobozi bwihariwe n'abantu bamwe ari abantu bamwe bihariye ibyiza byose by'igihugu abandi bantu batitaweho uyu munsi mwitegereze mu nzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda murebe abantu barimo abaribo bari mu myanya y'ubuyobozi haba muri za ambasade haba muri presidence haba muri guverinoma ahantu hose hatandukanye nje bimpera impungenge bikanantera n'ikiniga iyo mbona abantu nk'aba ngaba aribo bakora
ibintu nk'ibyo bakora kuri iki gihe. Hari gihe rero bajya bitwaza bakavuga ngo impamvu ngo nuko ngo hari abantu bafite experience ngo abandi bantu badafite experience yo kugira ngo be bayobora iyo myanya, birumvikana koko. Akaba ari nayo mpamvu bashyizeho ingamba yo kumva ko abana ba Nyamvumba bagomba kujya kwiga muri Amerika no muri Canada, abana ba Kagame bagomba kwiga muri Howard no muri Harvard, abana ba General Kabarebe bagomba kujya kwiga i Burayi bakiga muri Australia no mu bindi bihugu, abana ba Iringira utazi ikintu na kimwe bagomba kwiga muri Amerika. None waba abana babo bose b'indobanure babohereza hanze kugira ngo bajye kwiga babone impamyabushobozi ejejo bundi nihajya kuboneka imirimo, bazavuge bati imirimo igomba guhabwa abantu bize, abantu batize ntabwo bashobora guhatanira umurimo kandi hari abantu bize. Akaba ari niyo mpamvu mwene ngofero agomba gukinagazwa ngo abana b'abakene bagomba gukorerwa nk'ibyo bakorerwa mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo ejo ejo bundi bazashobore kubakumira ku kintu icyo ari cyo cyose, noneho ibyiza by'igihugu byose bizakomeze byiharirwe n'agatsiko kamwe. Ibyo bintu rero biteye impungenge munyarwanda munyarwandakazi, bidatera impungenge waba utareba kure, waba utazi kwanariza, waba nta kintu ubona. Ejo ejo hazaza heza hagombye kuba aho abana b'igihugu bose muri rusange, igihe umuntu afite ubushobozi bwo kuba ashobora kwiga bikaba ngombwa ko yagombye kubona ayo mahirwe akiga kandi akazagirira igihugu akamaro. U Rwanda ntabwo ari igihugu cy'agatsiko cyangwa cy'abana b'agatsiko. Iyo ugira nabi inabo ugira ikugiramo ingaruka, ikagira n'ingaruka ku bantu. Hari ikintu bigeze kuvuga rekamere kuri Muhammad Gaddafi. Gaddafi iyo yakoreshaga inzego z'umutekano agakoresha inzego ze mu guhohotera rubanda, mu guhohotera abaturage, abarasa, abica, ntabwo yabibonaga ko bafite akababaho. Ariko ejo bundi igihe bajyaga kumukura ku butegetsi, umusirikare wageze ahantu yarigerereye yamutunze imbunda, arangije aramubwira ngo ntarase ngo kurasa ngo ni icyaha. Nyamara igihe basaga abandi ntabwo yumvaga ko ari icyaha, yabonye ko ari icyaha ari uko bimugezeho. Rero munyarwanda munyarwandakazi, reba kure, urebere igihugu cyawe, urebere abene igihugu muri rusange, kandi ibyo bintu nibiramuka bigezweho ukabona ibyishimo by'umunyarwanda, yaba ari mu giturage, yaba ari aho ari hose, buri wese akishimira ko umunyarwanda abayeho na mugenzi we abayeho neza. Ibyo bintu bizadushimisha nibiramuka binagezweho, nta n'umuntu uzongera kuvuga ngo arajya muri opozisiyo yo kunenga ibintu biriho. Icyo gihe bizatuma habaho amategeko, amategeko areba buri wese, yaba ari umunyarwanda uri imbere mu gihugu, yaba ari umunyarwanda uri hanze waba urenze ku mategeko, itegeko rikamuhana kandi rikamuhana rikurikije ukuri. Ntihazavuge ngo dufite perezida w'igitangaza ngo wica agakiza wikorera ibyo ashaka. Hakaba hari inzego zigomba kureba imikorere ya perezida yabakoze nabi bakamubwira bati ibi bintu ukora ntabwo ari byo, kandi agatega amatwi akabyumva. Icyo kintu nicyo duharanira muri CNLD FRN. Nyaruka, nyaruka na mahoro, tuyasanganire.